Café Energy. Café Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Café Energy. Baramukije mu mwese mukomeje gutega amatwi Energy Radio, radio y'ikitegererezo, radio wumva uri mu gihugu hose bitewe naho uherereye, ukaba washobora guhinduranya imirongo cyangwa se gushyira ku murongo wumvikana mu gace uherereyemo. Niburi mu ntara y'amajyaruguru ushyira urushinge rw'inyakiramajwi kuri 88.8 n'ibicu 8 FM, niburi mu mujyi wa Kigali cyangwa se ukaba uri mu burasirazuba bw'u Rwanda cyangwa se nanuka uri mu majyepfo y'u Rwanda, shyira urushinge rw'inyakiramajwi yawe kuri 93.3, hanyuma niburi mu burengerazuba bw'u Rwanda ndetse n'uburengerazuba bushyira amajyepfo, shyira urushinge rw'inyakiramajwi yawe ku 107.3. Ushobora kandi kutwumva ukoresheje www.energyacademy.rw, ni website ushobora kutwumviraho niba uri mu kazi cyangwa se uri ahandi hantu hatakwemera kuba wagendana telefone cyangwa se radio wumvira muri ekuteri cyangwa se FM ahari ubasha kuvuga, ariko nawe ukamwumva ushaka gukomeza kumva ibiganiro byose bya Energy Radio kimwe ku kindi, ambara ka ekuteri kawe ufungure urubuga rwa internet rushakishirizwaho cyangwa nka Google n'ahandi, hanyuma wandike mu www.energyacademy.rw. Twinjiye mu kiganiro Café Energy, ikiganiro cyakira ku mateka abantu babaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze, hanyuma bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo mu mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu. Nimvuga mu mibereho yacu cyangwa se mu mirimo yacu, uje wumva ko mu mikurire ya buri wese muri twe aba afite icyo yiyumvamo, ndetse akaba wowe urimo kutwumva ukaba warakura cyangwa se warakuze wifitemo ibitekerezo runaka bijyana n'ibyo wowe ubona ko ukunze ku giti cyawe. Ikibabaje ariko nuko ibyo twakuze dukunda usanga ari byo atari byo turimo gukora uyu munsi wa none. Wenda wakuze wifuza kuzatwara amakamyo ariko uyu munsi wa none uri umuganga, cyangwa se wakuze ushaka kuzaba umuganga ariko uyu munsi wa none uri umucuruzi. Muri make mu buto bwawe hari ikintu wakuze wumva wifuza kuzaba cyo, ariko uyu munsi uri gukorana igihabanye n'icyo watekerezaga. Nibyo ibitekerezo twagiraga mu buto bwacu byari byiza, ariko nanone kuba hari icyo wakuze witeze ubu akaba atari cyo urimo gukora ntibikagutere ipfungo, ntibikagutere impungenge. Kubera iki? Mu mpamvu nyinshi zatuma udakora ibyifuzo wagize mu buto bwawe, mu mpamvu nyinshi zatuma utaba icyo wifuza kuzaba cyo mu buto bwawe, harimo impamvu yitandu ifite itandukaniro, impamvu yitwa impano yawe bwite. Umenye kubyaza impano yawe umusaruro umenye kubyaza umusaruro impano wifitemo, bishobora kugonga ibitekerezo wakuranye, bishobora kugonga ibitekerezo wakuranye. Icyakora ntabwo ari ikosa, kuko mpamya ko bizagufasha guhamya intego z'icyerekezo ufite mu buzima bwawe. Nkuko nakubwiye, birashoboka ko wakuze wifuza kuzaba umu engineer ukora amashanyarazi, ariko umunsi wa none uri gukora amazi. Cyangwa se wakuze wumva wifuza kuzaba mwarimu, ariko uyu munsi wa none uri mudugudu, uri mutwara sibo, uri mu nzego z'umutekano. Mbese byanga byakunda hari ikintu wakuze wifuza kuzaba cyo, ariko uyu munsi uri gukora igitandukanye nacyo. Hari ibintu umwana wese akura arota cyangwa se akura akora rimwe na rimwe, wowe umurera wamureba cyangwa se wamwitegereza ukabona ko uwo mwana afite ikibazo gikomeye cyane bitewe n'ibyo akunda kandi afitiye urukundo, wowe wabyitegereza ukavuga ibintu rero ni ibibazo. Eka tubyiyumvishe neza, tekereza uramutse ufite umwana wiyumvisha ko ufite umwana, uwo mwana akaba yiyumvamo ko afite impano yo kurwana. Mubyeyi waryama ugasinzira, ukaba ufite umwana ariko mu nzu ziza akakwita njyewe ndi indwanyi kabombo, nta kindi kintu umva zakora ku isi uretse kurwana. Natekereza ko byaba ari agahomera munwa wa mugani w'Abarundi. Ariko kandi mbere yo kwiyumvisha ko impano y'umuntu ariyo utekereza wowe,
wowe bya bintu utekereza ko ari byo byiza ni ingenzi cyane kubanza gushishoza ukareba mu mpande zose ndetse ukabureba ukareba ko ntacyo utabuza uburenganzira nyiri impano bitewe n'ibyo ashaka guhitamo ahubwo ukamufasha kureba neza bizamugirira akamaro bitandukana nuko yazakora ibijyanye n'amahitamo yandi rimwe na rimwe ushobora gusanga ibyo abandi barimo kumuhitiramo we atabyibonamo birashoboka ko wakuze wibonamo kuzaba muganga ariko nyine ntago wabyibonagamo ariko ntago ari byo byari bikurimo reka twe kuvuga ku bana batoya gusa ahubwo twebwe natwe ubwacu twigarukeho turebe imirimo dukora imirimo turi mukora uyu munsi wa none iradusaba kuyikora mu buryo buzerekana ko dufite itandukaniro mu bandi cyangwa turi kuyikora kubera ko ari ibyo bintu twumva tugomba gukora gusa ese turi kuyikora kubera ko ari impano yacu ari ibintu twiyumvamo ari ibintu dukunze ari ibintu dufitiye urukundo cyangwa turi kuyikora kubera ko ari ugushakamo amaramuko reka nguhe ikaze mu kiganiro Cafe Energie kidufasha guhamya intego z'icyerekezo mu mibereho yacu uyu munsi rero turaza kwifashisha ubuzima n'amateka bya Bruce Lee ndatekereza ko benshi tumuzi uyu mugabo Bruce Lee afatwa nk'umuntu w'indwanyi ibihe byose wanatumye abantu bashidukira ibijyanye no kurwana afatwa kandi nk'umuntu wateje imbere umuco w'ikinyejana cya 20 nanone kandi afatwa nk'umuntu wazamuye ishusho y'abanyaziya muri sinema ya Amerika muri ibyo byose ubiteranyije afatwa nk'umuntu w'indashyikirwa none se byagenze bite kugira ngo abe icyitegererezo ku bakunda imirwano ndetse n'ubu hakaba hari abavuga ko yubatse ikintu cyatumye sinema yo mu gace ka Aziya izamuka ku rwego mpuzamahanga ubundi amazina ye nyakuri yitwa Lee Juan Fan ni umushinwa ufite ubwenegihugu bwa Amerika wamenyekanye mu mafilime y'imirwano ya Kung Fu akaba yaravutse ku itariki ya 27 Gushyingo mu mwaka w'1940 Lee Juan Fan cyangwa se Bruce Lee yavukiye mu mujyi wa San Francisco muri Leta Zunze z'Amerika mu gace gatuwe n'abashinwa kazwi nka Chinatown avuka ku isaha n'umwaka bya Dragon kuri kalendari y'abashinwa igenda igira ibintu by'imigenzo niko nabyita kigira ngavuka kuri yo ahuje isaha n'umwaka bigendanye n'iyo kalendari y'abashinwa ngo mu muryango bamufataga nk'ahari igihe kidasanzwe igihe cy'umugisha udasanzwe Bruce Lee ni umwana wa kane mu muryango w'abana batanu uyu Bruce rero we n'umuryango we bagiye gutura nyuma yuko avutse yavukiye muri San Francisco muri Amerika ariko nyuma yuko avutse bahise bajya gutura muri Hong Kong icyo gihe afite amezi 13 yonyine umwaka umwe n'ukwezi kumwe Bruce Lee yabanje kwitwa Juan Fan nyuma izina Lee riza kongerwaho nyuma yuko nyina abisabye kubera ko ngo iri zina Lee ubundi sanga ngo risobanura kongera kugaruka cyangwa se ukwiyuburura iri zina Lee rero ngo yaryongeye nyuma yuko bari bavuye muri Amerika nyine bigasobanura ko bari bongeye gusubira iwabo cyangwa se bari bagarutse mu buzima bwabo gakondo izina ry'icyongereza Bruce yari hawe n'umuganga mu bitaro yavukiyemo n'umuganga witwa Mary Grover uyu Bruce Lee rero afite andi mazina atatu ariyo Lee Juan Shin rikaba izina ry'ubwoko akomokamo akagira n'indi zina yitwaga Lee Yuan Jin yakoreshaga mu gihe yigaga ku ishuri ryitwa La Salle College ndetse akagira n'irindi zina rya gatatu ryitwa Lee Jean Long yakoreshaga mu bikorwa byo kwiyerekana cyangwa se hahandi kwa kundi usanga nk'umwana urugero nka nkindi ugasanga yise akandi kazina mu rwego rwo guhabya diversity ka kazina koko ku star cyangwa se ko mu rubyiruko kagaragaza ko arenze yitwaga rero Jean Long rero bikaba bisobanura dragon intoya Bruce Lee yakuza akunda kurwana n'abandi bana ku muhanda ibyo byatumye ababyeyi be bafata umugambi wo kumushyira mu ishuri ry'igishimirwano kuko ngo babonaga akunda kurwana cyane atangira muri iryo shuri ariko mbere yuko ajya muri iryo shuri ngo yatangiye atozwa na papa w'umubyara agenda amukuraho ubumenyi bw'ibanze ku bijyanye n'imirwanire kubera ko papa we yari umukinnyi wa filime ariko akaba ngo yari n'umuhanga mu bijyanye n'imirwanire y'ubwoko bwa Wu Tai Chi Chuan
nyuma yaho ku myaka 13 y'amavuko gusa uyu Bruce Lee yatangiye kwiga uburyo bw'imirwanire bwa Wing Chun yigishwa n'umwarimu wari ukomeye bitaga Ip Man hari mu gihe cy'1954. Giranga benshi mwagiye mubona amafilime ya Ip Man cyangwa se Ip Man bitewe nuko wabivuga, ariko mu gishinwa yitwa Ip Man, twebwe tukayita Ip Man. Ni umwarimu w'umuhanga mu bijyanye n'imirwanire yitwaga Wing Chun. Uyu Bruce Lee rero yaje guhura n'ikibazo cy'ivangura muri bagenzi be ubwo yari ari mu gutozwa n'uyu maître, siko babyitara, master. Abandi bana biganaga nawe muri iki kigo cyangwa se muri iri shuri ry'imirwanire ya Wing Chun baje gutangira kumukorera ivangura nyuma yuko bamenye ko atari umushinwa wuzuye kubera ko yari yaravukiye muri Amerika. Kandi ngo iryo shuri ngo ntabwo byari byemewe ko wahiga uri muri icyo cyiciro. Abana bagombaga kuhiga bari abashinwa gusa byuzuye batagize bagera mu kindi gihugu, mbese bafite wa muco gakondo. Ariko mwarimu we kubera ko yamukundaga ngo akakomeza kumutoza rwihishwa tekiniki ya Wing Chun. Uyu Bruce Lee yaje gutangira ishuri afite imyaka 12 mu mashuri abanza aho yigaga ku ishuri yitwa La Salle College. Ariko mu mwaka w'1956 yaje kwimurirwa mu kindi kigo cyitwa Saint Francis Xavier kubera imyitwarire mibi rero yamurangaga kuri iri shuri nabwo baramwirukanye. Uyu muhungu ngo yakundaga kurwana cyane ku muhanda, yagendaga kubita abana yiyenza agira ati aho rero ngo rimwe na rimwe yafatwaga agafungwa azira kurwanira ku muhanda. Byatumye rero papa w'umubyara yiyemeza kumuvana muri Hong Kong akamusubiza muri Leta Zunze za Amerika kubera ko yari afite impungenge ku mutekano yaramuhangayikiye cyane. Hanyuma mu gihe cy'1959 aza kumwohereza ajya kubana na mushiki we mukuru witwaga Agnes Lee, we wari warasigaye muri Leta Zunze za Amerika mu mujyi wa San Francisco. Ku myaka 18 rero Bruce Lee yasuye muri Leta Zunze za Amerika nyuma yo kubana na mushiki we muri San Francisco amezi make. Yaje kuhava ajya mu mujyi wa Seattle gukomeza amashuri ye, aho yatangiye gukora amafaranga akora muri restaurant nk'umuntu utanga amafunguro, bya bindi bita ko ari abaseriveri. Mu gihe cy'1961 Bruce Lee yakomeje amashuri ye muri kaminuza ya Washington, yiga ibijyanye no gukina amakinamico, ibijyanye na filozofiya ndetse na psikoloji n'ibindi. Muri kaminuza ya Washington rero niho yahuye n'umukobwa witwa Linda Emery, baje no kubana amubera umugore. Hari mu gihe cy'1964 baza kubyarana abana babiri aribo Brandon Lee ndetse na Shannon Lee. Kubera ko se wa Bruce Lee yari umukinnyi wa filimi ukomeye rero mu mujyi wa Hong Kong, byatumye Bruce Lee atangira kugenda akina filimi akiri mutoya, aho yakinnye amafilime menshi akiri umwana. Gusa akigiye muri Tumwe za Amerika yaretse inzu ziza zo gukina filime, bya bintu byo gukina filime yumvaga atari ibintu bye, ahubwo we yishakiraga kujya mu mirwano byonyine, akumva ashaka kubita abantu kabisa, akumva arashaka kujya akina ya mirwano bakwishyura ukajya muri ring mukarwana, akaba igihanganye bijyanye n'imirwanire. Ariko ngo igihe kimwe ubwo bari mu biro byo kwerekana ubuhanga mu mirwanire cyangwa se mu by'imirwano hari mu gihe cy'1964, umunsi umwe rwose bari mu biro byo kwerekana ubuhanga mu bijyanye n'imirwanire, hari umugabo witwa William Dozier. William Dozier rero ngo yaje kumureba aramwitegereza, afata uyu mwana ariko ashobora kuba yabasha gukina filime. Ngo yaje kumuhamagara rero amujyana ngo gukina filime yari guca ku mateleviziyo yitwaga Number One Son. Ariko nubwo iyi filime yakinwe ngo ntabwo yigeze isohoka. Nyuma rero nibwo yongeye kugaragara mu yindi filime yacaga kuri televiziyo yitwaga The Green Hornet. Ingingira ngo abantu benshi barayizi, aho Bruce Lee yakinnye yitwa Kato. Simuyizira. Muri icyo gihe rero abanyeshuri be uyu Bruce Lee yarashatse abanyeshuri yigisha, afite abanyeshuri mu babiri yigishaga ibijyanye n'imirwanire. Rero ngo bakaba baraje kugira igitekerezo abanyeshuri babiri, ndetse na ubwe abanyeshuri ko ngo barabanditse ba filime bakundaga ibintu byitwa filime, umwe muri bo yitwa Starling undi yitwa James Carbon, ngo baje gukorana filime uko ari batatu, abo babiri nyine Starling ndetse na James biyongeraho Bruce Lee, baza gukora filime yitwa The Silent Fute mu mwaka w'1969. Iyi filime nayo ntago yigeze isohoka, ariko yaje gukorwamo indi filime yitwa The Cycle of the Iron.
muri uwo mwaka yaje kugaragara muri filime yitwa The Weakling Crew yakinwe ari kumwe na Chuck Norris. Uyu nawe ni igihanganye mu byanye no gukina filime, ari nayo yatumye atangira kumenyekana muri sinema. Bruce Lee turimo kuvuga yabaye igihanganye mu mafilime y'imirwano, kubera ko hari nk'amafilime nk'atanu nakubwira yakinnyemo akamenyekana cyane. Urugero nka filime yitwa The Big Boss mu kimwe 1971, filime yitwa The Feast of Fury yo muri 1972, filime yitwa The Way of the Dragon yo muri 1972 nayo ni nawe yanditsara nayiyobora. Hari indi filime yitwa The Warner Bros ndetse na Into the Dragon. Iyo yakinye mu gihe cy'1973 ndetse aza no gukina yitwa The Game of the Death yo muri uwo mwaka nawe muri 1973. Aya namwe mu mafilime ushobora no kujya kuri ku mbuga nkoranyambaga wayashaka ukayabona mu mafilime yakunzwe cyane. Uyu Bruce rero kubera amafilime yagiye akinamo akanagaragaza cyane umuco w'Ubushinwa yagiye akina, yabaye umuntu uzwi cyane mu isi mu bijyanye n'imirwano ikomoka mu Bushinwa, ndetse anahabwa icyubahiro nk'umuntu wazamuye igihugu cye cy'Ubushinwa. Bruce Lee azwi cyane nk'umuntu wahimbye uburyo bwe bwihariye bw'imirwanire, ubwo yahimbaga ngo uburyo bwo gutangiza ingumi yise Jeet Kune Do. Kwa kundi ubona Bruce Lee afunga inguma akikwega buriya buryo ngo babwita Jeet Kune Do. Uyu mugabo turi kuvugaho yaje gufata tariki 20 Nyakanga mwaka w'1973 agwa ahitwa Inolun Tong afite imyaka 32 y'amavuko. Urupfu rwe rukaba rwaraturutse ku kibazo cy'ikibyimba yari afite mu mutwe, aho byatangiye ari muri studio ya Golden Harvest tariki ya 10 Gicurasi muri uwo mwaka, igihe bari barimo gukora filime yitwa Into the Dragon yasohotse umwaka wakurikiyeho nyuma yuko apfuye. Gusa rero Bruce Lee nk'uko nakubwiye agiye ahabwa ibihembo bitandukanye byo mu rwego rwa sinema ndetse no mu mirwano. Igihembo gikomeye yahawe ni icy'umuntu wageze kuri byinshi mu buzima bwe, yahawe umwaka w'1992 nyuma y'uko apfuye nyine. Ariko se isomo dukura ku myitwarire y'ubuzima bwa Bruce Lee ni irihe? Nuko tugomba kugira igarukiro cyangwa se igaruriro mu byo dutekereza kuba twakora. Ugomba gutekereza neza ku kintu cyagira iherezo, ikintu cyagira iherezo kuri wowe, atari uko abandi bayiguhitiyemo. Nibyo mu mikurire yacu ya buri umwe muri twe abayumvamo ikintu runaka ashoboye kuba yakora cyangwa se yifuza kuba yakora, ariko yakura ugasanga birahindutse ari gukora ikindi kintu kitari icyo ngicyo. Urugero nakubwiye nti wenda wakuze wumva wifuza kuzatwara amakamyo ariko uyu munsi wa none uri umuganga, cyangwa se wakuze wumva uri umuganga wifuza kuzaba umuganga ariko none uyu munsi wa none uri umucuruzi. Ibyo byose rero ni ibitekerezo twango twagubaga dufite mu butoya, yewe bikaba ari na byiza, ariko nanone musubane kuba utarabaye icyo ngicyo wifuzaga kuba cyo ntibigutere ipfunwe, ahubwo uzirikane iki ngiki. Impamvu nyamukuru yatumye udakomeza ibyifuzo watangije ukiri mutoya nuko byaje guhurirana n'impano yawe. Birashoboka kuba ufite impano yo gukina umupira, ufite umuvuduko mu gukina baro, wirukanka ikibuga cyose, ariko uyu munsi wanone ukaba ukina amasiganwa yo kwirukanka ku maguru. Birashoboka ko wakundaga umupira ariko impano yawe ni ukwiruka. Wakinaga umupira yego kubera ko uzi kwiruka, ntabwo wakinaga umupira kubera ko uzi gucenga. Birashoboka ko waba warifuje kuba umuganga kubera ko ubona abaganga ari abantu beza bafite umuco mwiza bakira abantu bita ku barwayi, ariko nanone ugasanga impano yawe ni ugutwara amakamyo, ni ugutwara imodoka. Rero ntibizaguca intege kuba icyo urimo gukora uyu munsi wanone atari cya kindi wifuzaga kuba wazakura ukiri mutoya, kubera ko impano yawe yivanze cyangwa se yatsikamiye ibyifuzo bitari bifite icyo bishingiyeho. Niyo mpamvu ngo iyo umenye kubyaza umusaruro impano wifitemo bishobora kugonga ibitekerezo wakuranye, ariko ibyo ngibyo ntabwo ari ikosa kuko njye mpamya ko bizagufasha ahubwo guhamya intego z'icyerekezo mu buzima bwawe.
icyo urimo gukora, icyo ufitemo impano aba ari cyo ukora kurusha ibindi, impano wowe n'umwana wawe afite aba ari umuteramo inkunga, aho kugira ngo umushishikarize kujya kwiga amasiyanse kandi akunda geography, aho kugira ngo umushishikarize kujya kuririmba kandi akunda gushushanya, aho kugira ngo umuhatire kujya mu gisirikare kandi akunda ubuganga, icyo ashaka, icyo afitemo impano bari cyo umushyigikiramo. Ikigano kitwa Cafe Energy ni ikigano ngaruka munsi kuva kwa mbere kugeza kuwa gatanu, guhera ku isaha saa 12 n'igice kugeza ku isaha saa moya. Ngiye kibagezaho nitwa Nkindi Patrick, radio urimo kumva ni Energy Radio. Reka tuzasubire ku munsi w'ejo, mwirirwe neza. Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Cafe Energy.